Vipers ikoze igitangaza kuri Gor Mahia, impamvu igitego cyo ku munota wa nyuma cyahinduye byose ni bimeze gute. Umupira w'amaguru ukomeza kutwereka ko umukino utarangira, gusa ifirimbi ya nyuma abenshi bari batangiye kwemeza ko Vipers na Gor Mahia bari bwana amanota, ariko ibintu bihinduye isura ku munota wa nyuma w'inyongera. Igice cya mbere uko umukino wagenze, turebera hamwe uko uyu mukino wagenze kuva ku ntangiriro. Amakipe yombi yagaragaje ko azi uburemere bw'umukino, ntabwo rero wari umukino wo kwihuta gusa cyangwa se umukino woroshye, ahubwo wari umukino w'amayeri ndetse na tekinike nyinshi cyane. Vipers rero yagerageje kugumana umupira no gushaka inzira zo kugera imbere zamu. Gor Mahia yo ikeneye yitonze, ikomeza ubwirinzi no kugarira kandi itegereza amahirwe yo gusatira mu gice kinini cy'umukino. Ikibazo cyari kimwe rero, ninde uri bukora ikosa rya mbere. Hanyuma igice cya kabiri turavuga impamvu Vipers yatsinze. Ikintu cya mbere cyatumye Vipers itsinda ni ukwihangana cyangwa se guhozaho consistency. Hararira amakipe yageze ku munota 80 atangira gutinya gutera cyangwa se kwataka, akomeje kwizera ko amahirwe ashobora kuza, rero ikomeza kwataka cyane ikipe ya Gor Mahia. Cya kabiri ni imbaraga zo gusatira mu minota nyuma y'umukino, ugeze ku masegonda ya minota nyuma ikipe menshi atangira gutakaza concentration. Vipers rero yabonye occasion nayo ikoresha neza kabisa. Igitego cyaturutse no mu gice cyo ku ruhande rw'iburyo, batera umupira neza cyane, batera badahagaritse kabisa, igitego kiba kigiyemo. Rero Vipers yabonye occasion, amahirwe yakoresha neza. Nyuma cya gatatu kosa rya Gor Mahia. Gor Mahia ni iki yakoze? Tugomba no kuvuga kuri Gor Mahia. Gor Mahia rero yari imaze iminota myinshi ikina neza mu bwugariza, ariko ikibazo cy'imikino nk'iyi ni uko udashobora kwirwana iminota yose udakora ikosa, kubera ko bari gukina umupira bafunga cyane, bakina inyuma y'izamu. Iminota nyuma rero buri mupira uba ufite agaciro, gutakaza umwanya, gutaka concentration cyangwa se gusiga icyuho gito ushobora kugutwara umukino ukarangira amanota yose uyabuze. Hanyuma rero igice cya kane, isomo amakipe yombi abonye. Kuri Vipers iyi ntsinzi itanga icyizere gikomeye, yerekana ko ifite imbaraga zo gukomeza kurwana no gukoresha no kugeza ku ndunduro. Kuri Gor Mahia ni isomo rikomeye, umukino umukino kujya ku minota 90 ufite ubusa ku busa no gutsinda mu minota nyongera utarangira, ifirimbi itaravuga. Kuri Gor Mahia hano yahiye cyane. Umupira w'amaguru rero rimwe na rimwe itandukaniro riri hagati y'intsinzi no gutsindwa ni akanya gato cyane, nta utinda atakoze ikosa. Noneho ikibazo kuri mwe bakunze umupira w'amaguru, se Vipers yakinnye neza ku intsinzi cyangwa Gor Mahia yatakaje amanota yari kwiye kubona? Andika igitekerezo cyawe hasi. Niba ukunda neza nk'iyi Tega Sport Ubuzima, komeze ukurikirana izindi nkuru z'imikino. Igitego cya Vipers cyaturutse ku bwiza bwa cyangwa ku ikosa rya Gor Mahia? Iki kibazo rero nkurikije uko marange igitego cyaturutse ku bwiza bwa, kubera ko yakomeje kwikina neza yitonze, imipira yayabonye ikoresha neza, n'amahirwe yayabonye iyakoresha neza, yirinda kuva muri match kuva muri game, amahirwe yayo yose yakoresha neza, birangira igeze ku manota 3. Hanyuma muri itsinda rero gutyo ubu Vipers isibi ya mbere, no kuvuga ngo na APR iramutse itsinze yahita iba iya kabiri, bikajyemo intera y'amanota 3 na Gor Mahia nawe bikaba binganya. Ariko Vipers yo ku mukino wa nyuma ikisabwa gusa no kunganya gusa, iramutse inganyije ahita iba iya mbere mu itsinda, ikazagenda iyoboye itsinda ari iya mbere. Umukino wa gatatu isabwa. Ndabashimiye cyane mwese mukunze gukora like, share, comment, subscribe kuri Tega Sport Ubuzima, naho mukanya ku zindi analysis zigenda zivugwa. Ndabashimiye cyane mwese mukunze gukora like, share, naho mukanya kuri update ya match ya APR na Mukantaje tubahereze byose. Renap mukomeze kugira ibihe byiza, Imana ibarinde.